abiganjemo ibyamamare nyarwanda nka Kamishi, Pat Cope ndetse n'abandi batandukanye bamaze kugaragaza ko bashyigikiye igikorwa cyatangijwe na Meddy n'abagize ihuriro ry'abafana be bitwa inkoramutima cyo gukusanya saga miliyoni 6 z'amafaranga y'u Rwanda yo gufasha Akeza LC Rutiyomba witabye Imana afite imyaka 5. Uyu akaba yari yaramamaye mu gusubiramo indirimbo Maivo y'umuhanzi Meddy. Akeza LC Rutiyomba ni umwana w'umukobwa wari ufite imyaka 5 y'amavuko ko wamamaye mu gusubiramo indirimbo Maivo yitabye Imana mu buryo bwababaje benshi barimo n'ibyamamare bitandukanye. Kuri ubu biganjemo ibyamamare baba mu Rwanda ndetse no hanze yarwo, ariko bavuka mu Rwanda bakabakomeje gutanga ubufasha binyuze ku rubuga rwa GoFundMe kuri konti baruye ku nkora mutima family rwo gukusanyiriza inkunga ya miliyoni 6 yo gufasha umuryango wa nyakwigendera Akeza LC Rutiyomba ugizwe n'abarimo nyina wa Akeza witwa Agate Niragire uherutse gutangariza itangazamakuru ko bitoroshye, aho yagize ati birakomeye cyane n'ubu sindabona imbaraga zo kugira ibintu byinshi mvuga. Nkuko bigaragara mu masaha make ashize urubuga rutangijwe, abantu benshi bakaba bakomeje kugaragaza ko ari igikorwa cy'ingirakamaro. Akeza LC yitabye Imana ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa Mutarama umwaka wa 2022 aguye mu rugo rwa se mu murenge wa Kanombe, aho babiri mu bakekwaho kugira uruhare mu rupfu rwe barimo umukozi wo mu rugo na mukase bahise batabwa muri yombi. LC Rutiyomba yashyinguwe mu irimbi rya Rusororo ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2022. Abantu benshi bakomeje kugenza bagaragaza ko bababajwe n'urupfu rw'uyu mwana wari ufite inzozi zo kuzavamo icyamamare mu muziki. Urupfu rwe rukaba rwaragiye rubabaza ndetse rukanashengura batari bake. Inkora mutima nizo zatangije igikorwa maze abagera kuri 26 kugeza ubu ngubu bakamaze gutanga arenga miliyoni 1 y'amafaranga y'u Rwanda. Hafunguwe rero urubuga kugira ngo uyu muryango wanyakwigendera Akeza LC Rutiyomba ufashwe by'umwihariko nyina umubyara, dore ko ari we wenyine yari afite ndetse akaba rero ari n'agahinda gakomeye kuri we nk'uko yakomeje kugenda bigaragaza, cyangwa se akaba ari inkuru yaje kuko buri wese kuyakira bigoye, aho umwana umwe yari afite yapfuye mu buryo rero bwakomeje kugenda bwibazwaho ndetse bukanavugwaho mu buryo butandukanye. Abantu benshi batandukanye ku mbuga nkoranyambaga barimo n'abazwi mu myitagaduro, abahanzi n'abandi bakurikiranira hafi imbuga nkoranyambaga bakaba barashenguwe n'urupfu maze ntibatinya kugaragaza ibyo batekereza. Gusa urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIBU rukaba rwaratangiye iperereza nk'uko twabibabwiye, abantu bagera kuri babiri bakaba baratawe muri yombi kugira ngo hakorwe iperereza ryimbitse ku rupfu rwa nyakwigendera Akeza LC Rutiyomba. Nk'uko bizakomeje kugenda bigaragara ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, umuhanzi Rwirangira yifashije konti ya Instagram yerekana akababaro ke maze asangiza abantu inkuru yose yifashije sheni ya YouTube yari imaze, cyangwa se sheni ya YouTube yari amaze kubirebaho maze yerekana ko ashenguwe n'urupfu rw'uyu mwana. Kuva inkuru ikimara kumenyekana, umuhanzi Aline Gahongayire nawe akaba yarakomeje kwerekana umubabaro yatewe n'urupfu rw'uyu mwana, maze mu butumwa yakomezaga kugenda asangiza abamukurikira kuri WhatsApp ashyirwa ubutumwa bumara umunsi umwe. Nyuma y'ubwo butumwa rero uyu muhanzikazi Aline Gahongayire werekanaga umubabaro mwinshi abinyije kuri konti ya Instagram yatanze isomo agira ati: uzirinde kuba umugaragu w'urupfu kuko na uzarucamo. Ese wagize ngo ruzaguhemba ubuzima? Oya, ntabwo rugira ubuzima, ahubwo ruzagusaruza ibyo wakoze. Akaba ari amagambo Aline Gahongayire yanditse ku rubuga rwe rwa Instagram, akaba rero ari nyuma y'inkuru y'incamugongo yari imaze kugenda imenyekana ndetse kugeza ubungubu urupfu rw'uyu mwana LC Rutiyomba rukaba rwarakomeje kubabaza abatari bake. Mu butumwa umuhanzi Meddy nawe yageneye uyu mwana witabye Imana, wamenyekanye cyane ubwo yasubiragamo indirimbo ye Maivo, Meddy yagize ati: ruhukira mu mahoro mu marayika muto, turagukunda. Akaba ari byo uyu Meddy yanditse. Noneho kugeza ubu ngubu uyu Meddy akaba yatangije cyangwa se aho afatanyije n'abafana be bari mu itsinda cyangwa se mu ihuriro ryitwa Inkoramutima Family,
2022 bakaba batangije igikorwa cyo gukusanya inkunga yo gufasha umuryango wa nyakwigendera adore ko ari ibintu byakomeje kugenda bibabaza batari bake ndetse urupfu rwe rukaba rwarashenguye bikomeye abantu batari bake nkuko bizakomeje kugenda bigaragara ndetse binavugwa ku mbuga nkoranyambaga uruhare rwa buri wese kugeza ubu ngubu rukaba rukenewe kugira ngo uyu umuryango wa nyakwigendera Akeza LC ubashe gufashwa nkuko iyi GoFundMe yatangijwe ibigamije akaba ari ibintu buri wese agomba kugiramo uruhare kugira ngo uyu muryango wa nyakwigendera ukomeze kugenda uhozwa marira ndetse na gahinda kubwo kubura cyangwa se kubwo ibyago bikomeye bagize byo kubura umwana muto wagaragazaga impano itangaje umwana wagaragazaga ko azaba icyamamare mu muziki aho yaje kugira ibyago bikomeye kugeza ubu ngubu rero bamwe mu bantu bakaba ari kugenda batanga ibitekerezo nkubitwa tata yagize ati guys kuba Meddy atanze ubufasha suku iwabo batishoboye ahubwo nuko ahaye agaciro urukundo umwana yamukunze so ndumva buri wese rero ibyo nta kibazo kibirimo dushimire Meddy ku gikorwa yakoze na witwa Janda muragize ati ereka rwose ibingibi no gufasha buri wese agire mu ruhare duhoze umuryango wa nyakwigendera dore ko uyu mu marayika yagiye akiri muto kandi yarafite impano itangaje akaba ari ibitekerezo bikomeje kugenda bitangwa aho bamwe nkubitwa Brenda batamuriza agize ati may sorrow rest in peace buri wese agire icyo afasha uyu muryango turebe ko iki gikorwa cyabasha kurangira naho witwa Mutoni wa Denise agize ati iki gikorwa ni cyiza rwose guha umuryango support Meddy Man ikomeze iguhe umugisha naho witwa Robert agize ati uyu rwose ni ingirakamaro buri wese agira uruhare muri iki gikorwa kandi bigende neza kugira ngo uyu mwana umuryango we ubashe gusurwa ndetse unaterwe ubunafatwe mu mugongo ni ibitekerezo byinshi rero kugeza ubu ngubu akaba ari igikorwa kimaze amasaha arenga 16 gitangiye aho abantu batandukanye bakomeje kugenda bagaragaza ko ari ingenzi ndetse ko ari n'iby'agaciro gufasha umuryango wa nyakwigendera umuryango wa Akeza LC Rutiyomba umwana witabye Imana afite imyaka 5 y'amavuko gusa aho byavuzwe ko yasanzwe mu kigega cyangwa se mu kidomoro cyabikogamo amazi cya litiro 200 yaguyemo urupfu rwe rukaba rwaragiye ruba urujijo ndetse bamwe bakagenda bani basa byinshi kuri urupfu gusurwego rw'igihugu rw'ubugenza cyari burukaba rwaratangiye iperereza rukazatangariza abanyarwanda ndetse n'abandi batandukanye ibizava muri iri perereza dukomeje kwifuriza uko ridashira nyakwigendera Akeza LC Rutiyomba dusaba buri wese kugira uruhare mu gushyigikira iki gikorwa Meddy yatangije cyo gufasha umuryango wa nyakwigendera